Manyinya wingira umusinzi ndekura ntahe wingira akazizi hari abantu benshi cyane dushura kwita cyo kugira amagambo muri iki gihe abantu benshi cyane batwibeshya abantu benshi cyane batwitiranya abantu benshi cyane badusuzuga abantu benshi cyane batubeshya ko turi kumwe baducurika batubeshya baducurikanga abo bose n'abatwica n'abaduhiga abo bose batwibeshya ntabwo turatuzuzi ntabwo turi abasinzi nibatureke kije muri gakondo yacu ikize twizane abo bantu bakakarimbo nimuzajya mwumva ndirimba manyinya burya mbambwira bene abo ngabo mukomere cyane yari umukunzi wanyu makonda agarutse kandi uyu munsi ufite utuntu twinshi cyane tuvangavanze harimo amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu harimo gutabariza harimo mbese utuntu dutandukanye ariko muri make ijambo ry'uyu munsi narindi kubaza ngo abagusuzugura n'abagufitiye ishyari uzi kubatandukanye niba nawe ugufitiye ishyari urumva waba umaze iki ntacyo nta gaciro ufite nta kintu umaze sinzi impamvu rero ushobora kubazwa n'uko umuntu akureba akaba ngo dore kiriya giterahamwe uzi neza ko ntabwo uri imberahamwe ntabwo wigeze ukora ibintu by'ubwicanyi mu buzima bwawe ariko umuntu ararebye akubuzaho ikintu aba ati dore kiriya giterahamwe mubwira ati njyana tanga report bikubarije iki munagututse ati wakiraya wagihutu kubera ko uwagaciro umuntu ugufitiye ishyari rero iyo niba uzi ko nta muntu mu buzima ugufitiye ishyari ubwo ntacyo waba umaze niba uzi ko mu by'ukuri nta bakurwanya ngo bakubangamire ntabyo uri gukora niba uzi neza ko uri aho abantu bakubaha bagutinya nako bagutinya menya ko uri mubi ntawe utinyuka no kugira ngo ute kukuvuga kuko uri buze kwibeshya akakuvuga kubera ko uri mubi uramwica ariko abantu barakuvuga kubera ko uri umuntu niba hari ibintu uri gukora ukaba wanga ko hari ingorane muze guhura nazo byihorere ukora niwe uba ufite ingorane urumva niba uzi ko nta mpanuka ushaka va mu muhanda niko ibintu bimeze ubwo rero abantu benshi cyane nsanga bari kubazwa n'uko abantu babatatse barakubataga kubera ko uri uw'agaciro barakuvuga kubera ko ugaragara utagaragara ntibakuvuga cyama ko kiriya cyarindagiye kubera ko hari ikintu navuze hari ikintu nakoze ubwo rero iri jambo ndagira ngo nze kurivugaho kubera ko nzaridevelopa n'ubundi hari byinshi cyane ngomba kuvuga ariko ndagira ngo mbwire abantu ko umuntu uri ku rugamba ukabanga ko imyambi n'imiheto imyambi n'amacumu bigukomeretsa ruveho utasubira imuhira ibyo n'ibisanzwe rero ikindi nabwo hari abavandimwe bantengushye babandi nahaye misiyo y'uko bashobora gushaka ibitutsi banuka ntabo nababwiye ko nifuzaga nk'abantu 300-500 ku munsi narababuze igitutsi ntaby'intore rwose kandi unabwiraga ni intore none reka wapi zaranitirije okay reka rero nduge ku ijambo mbanze mvuge kuri iri jambo ry'amashimwe butuma ibitekerezo byanyu muranyihangana ko hashize iminsi rwose ntabwo ari uko nabirengagije hari umuntu witwa umunani rimwe kane rimwe SE aho ngaho niba ari mu Busuwisi unyanganire
mu mutu ya nwatandukanye mu byukuri uyu munsi nibwo narangiye kureba amafaranga wohereje ariko sinagize ubushobozi kubera ko kuri ya mibare wohereje watumye izina rimwe gusa rya mako nibishoboka rero no kuri ntuzo yanjye narebye kuri afu yanjye ya West Union ntabwo byanshobokeye ugomba rero byatumye mpaguka ngo ngende ko hari ikibazo cy'amafaranga kihutirwaga bituma nagira gute nta yakuro barambwira bati mubwire yongera gira wenda bikubwiriye hano nana kwandika kuri message zo kuri telefone kuri WhatsApp urabibonaho undi muvandimwe rero n'umuvandimwe uri Kinshasa rwose wihangana amafaranga yawe nawe uze kureba sindajya kuyakuraho nawe ni ibintu byinshi cyane usibye ko nagiye nceceka gusa ariko nawe ni ibintu byinshi cyane amafaranga ariho ejo nzajya kuyareba kubera ko nari mfite ibintu byinshi cyane none ikintu cyane nguye rero noneho uyu munsi hari ibintu dushobora gukora ukaba wibwira ko umuntu ari ibyo ari kwikoresha siko bimeze hari umuvandimwe nababwiye witwa ra reka nongere ndebeho kanongere ndebeho ntabwo rwose nabimenyera umbabarire sinzi uburyo mfashe telefone sinayirwanye ngiye kureba nsanga wohereje amafaranga rwose amafaranga ntabwo nja kuyavuga ariko amafaranga watanze nta muntu wabwa yatange ninyemerera nzayavuga ubwo rero nari nabonye ko ari ubutumwa bukeneye amafaranga ubwo bumve ko ayo amafaranga rwose iyo yayampaye mu ntoki yayashyize kuri cash app keretse niba iri gusoma nabi ariko amafaranga yoherejwe sangapi ntabwo rwose nigeze mbimenya pe yoherejwe yoherejwe mu masa uhano ni saa 7:41 ngira ngo saa 4 half saa 5 washize ndamya ko washize saa 6 saa 7 ndahashize nk'amasaha 2 n'ikindi kintu kwa masaha 3 ntabwo aruzura ubwo rero amafaranga rwose wumve ko akuba gusubije ntinze ntabwo ariko ntabwo nayo nigeze nyabona rwose ikindi nuko ibijyanye n'amafaranga kuri PayPal ejo hariho twavuganaga mubwira rwose bambwira ati niba amafaranga ufite ngo amafaranga kuri PayPal amafaranga nayo nagize ikibazo ariko ngira ngo ejo narebyeho nibwo narebye nsanga hari amount of money ba releasing ngo asoke yose nubwo atarava ariko ndumva icyo ngicyo rwose ni ikintu cyari cyarambabaje cyane ariko mwumve ko nta kibazo ariko kandi sinshaka umuntu ongera kweza amafaranga kuri cash app cyangwa kuri ntuze kuri West Union cyangwa kuri PayPal ndagira ngo iby'amafaranga nimara kubitunganya neza umaze kumata umusanzu urahari nzajya mita nk'orienta direct hari n'umurongo wa wimara niko bampaye kuri ni wa PayPal reka ndebe barawumpaye reka nkubahereze n'umumenyereza kukukoresha kuko urakora rwose reka ndebe kugira ngo tworoshye itumara ko biramanga rero nk'abantu bashaka gutuma amafaranga y'abantu batatu bane bashaka kumara icyumweru ntarajya kuyareba kubera ibindi bintu ndimo uribaza ko abo mbwira ngo amafaranga ntaraboneka bashaka kubyumva mako yagize ku mufuka mako uramuzi ibyo ngibyo rero byose ni ibintu kuyango ngire ibyo akora dukore mu mucyo dukore ibintu no koroherezanya imirimo ibyo bibemo icyo ngicyo rero ndumva gikemutse niyagira umuntu ushaka kohereza amafaranga ashaka kuyanumaho ajya ampamagara ambwira ati mako amafaranga ndayoheza kuwe murongo direct amafaranga ahite agenda reka nze ndebe nzi ko iyo link barayimpaye ariko ni mu bya bihe nari ndwaye ariko ntabwo kanze ndebe link yose mwuka byaramwe niyo ujya abasaza okay ni murongo wa PayPal no ujya kuri site ya muze ya wa academy cmrd felen academy org yandita org iyo ugeze kuri site rero birakorohera cyane uhita hari ntuza hari icons amashakiro menshi cyane ushobora kwinjiramo ariko niba ari utanga ubufasha cyangwa fasha tera inkunga kuri site uhita uhinjira ukabona niba ukoresha ikarita niba ukoresha PayPal niba ukoresha Western Union inzira zose wakoresha iyi site ushobora kuyitera inkunga ibi rero byarubatswe n'ibintu byamaze gutunganywa nkaba numva rero ko nyuma y'aya amafaranga ntegereje kuvana kuri West Union amafaranga yo kuri cash app
amafaranga ya amafaranga hari cash app wa PayPal ya Western Union amafaranga nyuma yo kuyakorekta nibwo ngomba kubanda nkeretse wo byagora ari hana kambira ati amafaranga yantangire nago ngomba kugweza inimero yaho ngomba guhamagara akabwira ati amafaranga ntanzi inkunga gye simbizi kubyoheza none mako niyo afite cyangwa undi muntu ibyo ngibyo biroroka ko ndagira ngo nange niyo hereze mfite byinshi cyane ngiye gukora umwaka tujye gutangira nti byinshi cyane mfite business yange isanzwe abantu bambaza ngo se gutegikora imodoka gutegira gute mfite uburyo nakoraga nk'imodoka ikindi kandi mfite nibindi bintu ngomba gukora byinshi hari ibintu byinshi cyane bitajya mu buryo ndagira ngo nigabanyirize imibo kwa ngo ibyo nkora mbikore ku buryo butomoye ntagize nta panike nta dusaranganye imirimo kwa dusaranganye imirimo kandi n'igikorwa cihuta muri matero nkaba nshimiye abo bantu kubijyanye na amashimwe tumwe n'ibitekerezo byanyu nkaba numva rero rwose wumve ko uri uw'agaciro cyane kandi wumve ko ngushimiye ku mugaragaro sindakubona wenda se dushobora ko twarahuriye ahantu ukabunzi ariko giye icyo nzi ko rwose uri umuntu intwari cyane nshimira abandi bose bitanze mu state yose nshimira muri ayo wa muri Dallas Fort Abilene za Maliro nshimira abantu aho muhereye hose ku isi mu Busuwisi muri Denmark mu Holandi aho muhereye ku isi yose muri za Australia n'ahandi bari mu Rwanda bari Tanzania Burundi bari murazi simbizi mwanzi ko mbyishye mwumva ko mwese rero nabashimiye muri iki gikorwa ikindi kintu rero ngira ngo mvuge ni gutabariza umuvandimwe bita Jackson Munezero niba ari uwo muri Kabeza rubona simbizi nanditse amazina neza Nyamyumba Rubavu mu Rwanda yashimuswe na RIB ku itariki ya 14/12/2021 ku bufatanye na GTF warubona Aimable Gasarasi akaba afite nimero ya telefone Aimable Gasarasi nguwo nyine waje gushimuta uyu muvandimwe Jackson Munezero nimero ya telefone ni 0788 88 kandi si umubare mu byibuke 7134 naze ngo ni 0788 88 kandi iyi kandi kugira ngo mpamenyeshe ko ni 84 7134 ndayisubiramo ubwo udashobora kuyandika zongera subiremo iyi video uyu Aimable Gasarasi ni gitifu w'umurenge warubona akaba ari wazanye n'abantu bo muri RIB ngo bashimute uyu Jackson Munezero nimero ya UGTF rero ni 0788 88 87 4 ubwo rero Aimable wowe wumva ko ushobora gushimuta abanyarwanda bikarangirira aho ngaho nyamara ibihe mwitonde ntabwo ari bya bihe mwakoraga ibyo mushatse ntabwo ari bya bihe mwicaga abantu ko mubonye ni mwitonde nyamara ibi bihe ni bibi ko mwebwe mwabonye byinshi nta rwitwazo abanyarwanda bahagurutse kandi ndahamya neza ko bazabashyiraho mugomba kujya ikindi kintu rero nshaka kuvuga aho ni kuri hari umuvandimwe mbonye uri mu Bufaransa n'undi ambwira ati se bamenye ko barafinda bongeye kumuha yewe ibi nabimenye kare nari ngiye gukora icyo kiganiro ariko ndavuga nti no mfite byinshi reka mbanze ndebe ndase haba hari abandi bavandimwe baribuze kubikora ariko nabibonye ko kwa Gisovu byatambutse ya ni henshi ubwo rero ndahamya neza ko barafinda tugendura tukavuga abantu bakatugira abasazi n'abazungu bakabijyamo Kagame yabarapfuye n'abazungu umuntu azajya kubwira gutyo ujye umwereka usibye no kuba ikigoryi n'umurozi nibande se babikoranye n'atari abazungu shaka gufata abazungu nk'abamarayika uribaza ko ibintu byose bikorwa Kigali atari abazungu babirimo atari abazungu baba barabitangaje kare ubwo asanga umuntu araza kubwiye ponti ngo n'abazungu bakabijyamo umva hari igihe ntekereza igihe ntekereza nk'abana ariko abantu ni isoni baneye ni ugucurama mu mutwe ni iki abazungu bakabijyamo gusa abanyarwanda bari imbagwe atari abazungu babikoze niba barafinda koko igitekerezo gutanga igitekerezo akavuga ngo rwose dukeneye ko habaho gukuraho urujijo
Sio mungu harusha atigisumzo nyacho. Kani chiri scientifique, kila mchema mjiri. Chiri scientifique. Bazane kagame DNA ipimu. Niende hili pimu. Urujijoruve. Kuwa kubira hui wiskwano anzeko. Hara wambara mask. Ibyo wabifungira umuntu. Ibyo wabimubwiza ukuri. Iki ni ikimenyetso gishimangira kibereka neza ko umuntu byarangiye. Barafindira zira kubera icyo utanze igitekerezo cy'inyamibwa. Ndagira mbabwira ukuri ndabwiza ukuri rero nuko Rwanda rufite ibibazo. Ariko ibibazo rufite bishingiye kuri babandi zanjije twita les élites. Babandi babandi bona bisaranga ngo barize. Babandi bahatswe n'umuzungu abadashaka kwitekerereza. Bafata ubwo bwabo bakaburagiza. Sanga umuntu gutekereza nk'umuntu wagira ngo afite ikibazo cyo mu mutwe. Nina kirengagiza amateka. Nicyo kibazo dufite. Abanye politiki. Umuntu akaza agakina politiki mu bintu udashobora gukora n'ubwo waba umusazi. Gute ushobora gukora politiki hari ibintu uri kwirengagiza. By'ingirakamaro. Ari byo bihatse ibibazo byose dufite. Ariko asanga umuntu yigize. Yigize nyine igitangaza kiraho yigize umutesi yigize ukagira ngo ari kubwira ntabwo ari abantu batekereza. Sere ntabwo nshaka kubarambira cyane nubwo narondogwe kubera ko murabona ko sinari mfite ibintu bice nari mfite utuntu twinjira nitwo kubabwira ariko mwihangane kandi mugumane n'amako muri iyi minsi mikuru nzaba mari ndamya ko ntaho nzaba nagiye ntabwo nzaba nagiye kure yanyu gusa. Nizere ko muri ibi bihe tuzabana twungurane byinshi. Twungurane byinshi tumenye uko byagenda tumenye ingamba cyaje tugomba gufata n'uko tugomba kuba nk'abanyarwanda tuve mu bintu by'urujijo no kwisha no kuba mu bwoba. Murakoze rero mukunzi wanyu makoni musigarane n'uyu mugabo rero John Nibwa manyinya w'ingira kazizi ubundi ducane ku maso kandi dukore. I need you.